nuko ari bumubaze. Noneho musa n'uwamurogoye ni Madame Siri Sendashonga, umupfakazi wa Sendashonga. Urumva rero ibyo yamusubije Jonathan. Joseph, mbere ahubwo yuko ujya kure, harya ninde wari ukuriye gendarmerie? Reka mwibuke neza, yari Gatsinzi. Ni oya, ntabwo ari Gatsinzi. Ntabwo ari Gatsinzi, yari umu expert nawe, yari umu expert. Izina rye ntabwo yise rinzamo rwose. Niwe wari umukuru wundi, ariko nawe urumva ko atanamuvuga. Nawe yari umuteruzi w'ibindi mu by'ukuri, kandi ntawe wigeze anabishidikanya. Naho nashaka kugera. Yari umuteruzi w'ibindi. Bagombaga gutinya Kayumba. Sendashonga ntiyatinyaga nyine kumwegera, kuko ari we bagombaga gushaka, atari nawe uyoboye gendarmerie. Tunibutse ko ibyo twagiye tuganiraho yagiye muri gendarmerie mu by'ukuri agiye kuyorganiza kugira ngo ibe DMA yica noneho ku buryo ibona n'amafaranga y'amahanga, kuko gendarmerie kimwe na polisi yari ifashijwe n'amahanga. Bityo rero Kayumba bahamwohereza akomeza gukora akazi ko kuba hejuru ya DMA, ariko akoresha gendarmerie. Jonathan, ibyo twarabibonye, twarabivuze, twaranabyerekanye, twifashishije ubumenyi mufite, twifashishije ubumenyi dufite, twifashishije igitabo cya Ruzibiza kitagira uko gisa. Jonathan, komeza. Ikindi nabaza Kayumba, ese ko Sendashonga nyine atagombaga gusavayivinga kubera ko yanze kuba umuteruzi w'ibibindi, yaba yarabashije kubwira uwo mudamu ukuntu umugabo we yapfuye? Nkaho atabizi. Ubundi nicyo kintu yagombye kuba nakubwira ko atari busavayivinga, ntiyari bubace mu maboko. Nubwo yabashije kubacika akagera i Nairobi, ariko bamusanzeyo baramwica, bagerageje ubwa kabiri. None yari yigera byibuze amubwira ati dore ukuntu urupfu rw'umugabo wawe rwagenze rwose, wenda akanamubeshya ati ni Kagame wabigenje atya byaciye, ati it is unfortunate, nta kindi. Birababaje. Birababaje. ngo ntitukavuge iby'abateruzi b'ibibindi. Ndeka dore wari ukuriye gendarmerie ni Ndibwami, ngira ngo ni Ndibwami. Sinibuka iri Kristo rye yitwaga ni koko nibyo. Colonel Ndibwami, ugeze neza. Nawe yari umuteruzi w'ibibindi, ntavugwa, kandi niwe wari ukuriye gendarmerie. Ni nka bya bindi yavuze nyine ko Bizimungu atari we wari uyoboye, ari perezida, byose byari mu maboko yabo. Yego. Nibo bakoraga ibyo bashaka, bakica uwo bashaka, bagakiza uwo bashaka. Abo bahagaze aho ngaho gusa, bitirirwa ko ari bo bakuru, ariko nta kintu na kimwe bakora, ntacyo mu by'ukuri bashobora gukora kidashakwa na FPR, kidashakwa na DMI. None rero nituvuga ngo naho yaraje arabyubaka muri RNC, nituvuga ngo nabateruzi b'ibindi, ngo turabeshya. None ntibazatubwira icyo nayigize icyo akora cyangwa avuga rwose, bazatubwire ibyo Hakizimana avuga cyangwa akora. Yego. Gervais Condo yareruye yerekana ko ari MRN de CDS. Wategereje ko RNC izagwa akareba ibyo atoragura akajyana muri bagenzi be muri FDL. Byaranze, noneho yareruye, noneho rwose anerura ko niba hari n'abatutsi bapfuye 73 ubaza azabimubwira. We niyo mvugo yakoresha, ati kandi na jenoside barayikabiriza. Icyakora urabona ko kuva twakwitandukanya, kuva buri wese tumubwira mu by'ukuri mu rurimi rukwiye, tutarya iminwa. Urabona ko benshi bamaze kwivamo ko mugani wa wundi, kwivamo rwose, barivamo bose. Ari na Kayumba ubu ngubu urabona ko yaserutse, agaseruka rwose, yafashe ibyangombwa byose kugira ngo hatagira umubaza nyine direct nk'uko bisanzwe bigenda, nk'uko yaranasanzwe yakira abantu. Ariko ibyo ari byo byose yivuyemo nawe ku buryo bwinshi, aritotomba ngo bateruzi ibindi, arishariza.
ariko yarangije ati Bizimungu pasiteri ntabwo rwose ntacyo ari cyo biya ntawabibara ati ariko hari abantu batasha gusavayivinga muri ya sisiteme ati ni n'abandi bagize ingorane nkajya mbatabara hagati aho ngaho ari kuribuka ko yagira gutya abakeneye abonaho ubuteruzi bw'ibindi yaranabatabaraga koko nka ba Rucagu Jonathan ngira ngo simfite clip systeme ya DMI Joseph yo systeme ya DMI yego wibuke uko kwana bameneye amabanga y'ibikorwa bakoreraga aho tubashakaga guha akazi yego ayo ba Rucagu harimo n'abandi bari hanze umuntu adashobora kuvuga ariko turabazi bagiye bakaraga ubugabo bwabo babufatiyeho inkota nibyo yarangiza akaba ari uza kubakiza ese kuki rero wahoraga hasi ngo muzabaze ngo twagira mu ngo nagiye kumusuhuza kuki rero wagiye kumusuhuza kuki rero wazaga gukiza abo ngabo bafatiyeho inkota akababwira ati aba bana ni abagizi ba nabi nimuze Joseph urumva systeme y'ubugome bwa DMI ari nayo yagerageje gukoresha muri RNC yari yarahagurukiye kurwanya Kagame dutangiye kwerekana inzira zose zishoboka agafata ibintu byose twubatse akabikubita hasi yarangiza agafata izo ntuti ze z'abasirikare ngo zigatangira kudutuka ngo twebwe ngo twariye amafaranga ya Kigali ngo turi hafi kugenda ngo badushushanya n'amadolari mu bitugu rwose urabyibuka wari umaze kuvuga kandi ko ngira ngo wumvise abo muri Kigali baho ngabo baba ngo tugiye ku binyamakuru byanditse bati inkingi za mwamba za RNC ziragiye zitandukanye na Kayumba iyo titre nigeze kuyivuga Jonathan n'ubu wenda nayigara nubwo atari ngombwa inkingi za mwamba kandi byari nabyo ikindi cyo Jonathan ninde muntu mu bashinze ihuriro washoboraga kuvuga Kayumba avuze akavuga ati bivuga sibyo uretse twebwe hari undi ntabwo iyo tuvuga ko bari abagenzi bacu bandi twari twashinganye rero basiganye na Kayumba abateruzi ibindi ibyo tuba tuvuga nibyo reka hasigaye bangahe ko bajya ngo twagiye turi bakibo hasigaye bangahe Kayumba Nyamwasa hasigaye ari wenyine mu bantu bakoranye Rwanda briefing ukuyemo Colonel Karegeya wishwe abandi bose batatu baragiye Theogene Rudasingwa na babiri nako bandi basigaye bandi baragiye Theogene Rudasingwa na Gerard Gahima asigaye wenyine mu banditse Rwanda briefing icyo kinakumva kitamuteye ingorane Joseph abantu bose b'ibisambo bamenyereye gusahura noneho rero asigarana n'umu escort DMI we uriya Jean Paul Turayishimye ntawe yari kujya kuko ni anyibutse ibyo reka mbe mwihoreye mu gutukana se no mu manama cyane wirirwaga dutuka akibagirwa ko turi abamambure fondateur nkabe turi bashinze ihuriro ariko agakora akazi k'impunyu icyo bita pigme urabona icyo bita mu gifaransa hano pigme hamwe mu cyongereza sinzi niba mubikoresha kimwe pigme ni umuntu wundi uciriritse cyane bohereza ngo ajye kurira abamusumba kaburira nyine ariko abitumwe n'umuntu nyine nka Kayumba ku buryo yoherezaga nyine izo mpunyu niko nabivuga nta ni expression ikoreshwa cyane kandi bakoraga nk'impunyu koko zimbabarire ni expression isanzwe wenda ishobora kubabaza abo mu bwoko bw'abatwa ariko niko bivugwa muri ni expression isanzwe ngiyo noneho rero Jonathan ibyo bintu uvuze abasigayemo twashinganye RNC ihuriro ni Kayumba Nyamwasa ubwo nyine washaka wibwira ko wagiye kubijya hejuru noneho akabifata akabijyana bikamugeza ku ntebe y'uperezida bityo amahano yakoze akaba nawe ayikinze nk'uko Kagame ayikinze hasigara escort we DMI nyine yadutumuye yohereza kudutuka ari we Jean Paul Turayishimye banafatanyije nyine gushimuta radio hamwe na Serge hasigara
hasigara abacuruzi b'ibindi ni ukuvuga condo Gervais nyine wari ubyishimiye cyane azi ko ihuriro nirigira intege nkeya ahita arijyana muri FDR ibyo yari amaze iminsi anakora. hasigara Jerome nawe yigize iki, twavuze ko we rwose reka nkwibutse ko Gervais yari amaze kunanirwa ubwo ashaka kutujyana muri CPC tubyanze, twari twabyanze. ikindi nagira ngo nkwibutse nigeze kukuganirira ko nagiranye ibiganiro na Condo na Nayigize iki na Hakizimana na Minani kuri biriya bibazo twari turimwo bya ziriya ntambara za Kayumba yari yarashoje. Uribuka ko mu manama bose babaga bacecetse ntihagire ugira n'ikintu na kimwe avuga. Nibyo nanjye nabigiranye igiti cyanjye nababwiye amagambo akomeye. Yego, ndababwira nti mwebwe muricaye murakanuye ngo murareba intambara ngo z'abatutsi mukibaza ko mwebwe mutari kumwe n'abo batutsi mwashinganye ihuriro. Umunsi rizasenyuka muzasigarana umuriro waka mu ntoki zanyu. Icyo gihe rero marambaza ngo se ngo uravuga ngo bandi ni mwebwe ngo twebwe bandi mwebwe abahutu twari twarashinganye ihuriro kugira ngo kubake umunyarwanda mushya aho abahutu n'abatutsi bakora ibintu bagaragaza ukuri ku byabaye ku mateka yabo, bashaka no kubaka ibizatuma umunyarwanda ahabwa agaciro nk'umunyarwanda bidashingiye ku bwoko bwe. None mwebwe murareba ngo abatutsi barimo bararwana kandi muzi ibibazo murabibona, ntimushobora kuvuga, muri aho muracecetse. Umuriro uzabakira mu ntoki kandi muzabibona. Jonathan, nanjye narabibabwiye abo ngabo kuko nanjye twakoranye n'inama rwose y'umwiherero, nabo nababwiye nk'ibyo ngibyo ibyo babwiye. Ikindi cyo jye uzi ko nanabyanditse, abo bose nabibandikiye, narabandikiye n'ibi ngibi byo gushyira abantu, kuko hari aho uriya ari itotomba ngo harimo n'abarigisa ibintu b'ibisambu ngo bagahishirwa. Wibuke ko nanditse mvuga nti amafaranga mbaza konti kandi ari akazi kanjye nk'umugenzuzi mukuru w'ihuriro. Uwantutse wa mbere ninde Jonathan? niwe na Jean Paul ni Abdul Karim. urumva bari abantu bavuga ibintu batemera na gatoya n'incabiranye. Ikinasekeje wibuke, reka nkwibutse ko uyu Abdul Karim kandi nawe mu kazi kanjye Kayumba yamuzanye mu bamambure fondateri kandi atari we. Yego, uzi ko naraye nanabyibukije. barabibyibukije. Bari kumwe muri Amerika ariko bamuhaye ikaramu ngo asinye arirukanka. Bafite ubwoba bwa Kagame. Niko rwose byagenze, ibyo uvuga n'ibyo Jonathan ndabyibuka neza cyane. Kayumba aramuzana atari kubwo yari ari aho, twaba tumushyizemo kuko yari azi ibyo ategura kuzamukoresha. Ari rero Kayumba, abanyarwanda batwumva bajye bumva ukuri, bahitemo igikwiriye, kuko ntabwo twakubaka Kagame nyuma ya Kagame. Kagame yabereye uburozi abanyarwanda, ababera kanseri, ababera ibibazo byose bibi, ubwicanyi, ubusahuzi, gutoteza n'ibindi bikorwa bibi byose, kandi afatanije na kariya gatsiko k'abatutsi bake cyane bavuye Uganda. Kayumba nawe ibyo bapfuye n'ibyo basangiye bananiwe kumvikanamo kuko yashaka kumukuraho. Araza byubaka muri RNC twari tumaze kubaka tuvuga ngo turwanya ku gatsiko tugakureho. We rero ikigaragara ntabwo yari afitanye ikibazo na gatsiko ka FPR, yari afitanye ikibazo na Kagame. N'uyu munsi wa none ntafitanye ikibazo na system, kuko siyo barwanya. Kuko abayarwanya system yavuga uko yari yubatse, kuko yari yubatse. Yakavuze DMI niyo yica abanyarwanda kuva 90 kugeza ubu. Niwe wayiyoboye. Ntashobora no kwemera ko yayiyoboye. Buri gihe arabihunga. Ntashobora kuvuga ngo 90 kugeza mu myaka hafi yo mu 2000 niwe wari uyoboye DMI. Nubwo yagiye agira imyanya itandukanye, ariko niwe wari ukikontorora DMI. Ari n'umugaba mukuru w'ingabo muri za 98. Ibyo ntashobora kubyigisha abanyarwanda.
ibi rero niba tubivuga ni ukuvuga ngo turagira ngo twerekane ari ububi buri muri sisiteme ya FPR na DMI, ububi buri muri sisiteme ya RNC ya Kayumba, n'ububi buri muri sisiteme ya MRND-CDR, kuko ntabwo ibyo bintu byose dushaka ko bizongera kugira na kimwe kiyobora u Rwanda ngo kirusubize mu icuraburindi ry'imena amaraso. Twifuza ko habaho ubuyobozi bushya bushingiye ku kuri, ku mateka yacu, ku byatubayeho, ku butabera, no kugira ngo umuntu yishyire mu mwanya wundi amenye akababaro k'undi, aho twatangaje twerekana uburyo ubwicanyi bwakorewe abahutu butigeze buvugwa n'ubu bagitsinda ko ari jenoside. Twerekana uburyo bwakozwe. N'uyu munsi wa none ntabwo Kayumba ashobora kubivuga. Abo bateruzi b'ibindi barabihunga kandi ni ibyakorewe bene wabo. Ibyo rero twe tugomba kubivuga, ntawe uzadutangira, nta n'uzatubuza kwerekana ububi bwa Kagame n'agatsiko ka FPR-DMI, ububi bwa RNC-DMI, ububi bwa MRND-CDR, kuko utwo dutsiko twose ni tubi, ntabwo kandi tuzigera twemera ko utwo dutsiko hari akongera kuyobora igihugu. Jonathan Mukanya uravuze ati ukuri rwose ubaye nk'uvuga uti kuri guca mu ziko ntigushye, bigira ikintu binyibutsa gifite aho gihuriye n'ibyo twari tumaze kuvuga by'uko abari inkingi za mwamba mu by'ukuri bakoraga ijoro n'amanywa, ari bo Kayumba n'umuteruzi w'ibindi Condo bagambaniye bikomeye, mu gihe bo babaga bagakora ijoro n'amanywa, abandi babaga bari mu bugambanyi. Jonathan, aha rero nagira ngo nzane ahantu hafite inyigisho nyinshi kubera iki Jonathan. Mu kiganiro duherutse hambere ahangaha mu mezi ashize, twigeze kunyomoza bagenzi bacu Serge na Jean Paul, tubabwira ko babeshya ku mateka ya radiyo Itahuka. Serge nawe arayazi mu by'ukuri, kabone n'ubwo atari mu nzego nk'izo twari turimo. Jean Paul we yari no mu nzego rwose nyine z'abashinze ihuriro. Bityo rero uzi ko bavuga ngo radiyo Itahuka ngo yashinzwe ku itariki ya 29. Bamaze iminsi bavuga ngo barakora iminsi mikuru ngo y'amezi 4, bakarubeshya abanyamakuru bakabyandika nka bamurinda habi, ariko twagiye tubivuguza tubabeshyuza tuvuga ko babeshya, ko radiyo Itahuka twarabyerekanye ko radiyo Itahuka yashinzwe ku itariki ya 25 z'ukwa kabiri umwaka wa 2012, bitari ku itariki ya 29 nk'uko Serge Ndayizeye na Jean Paul Turayishimye bakomeje kubibeshya. Turabyerekana ndetse Jonathan Serge yaje no kugerageza yandika kuri Facebook yiregura nyine atapfuna indimi, ngo ariko ngo radiyo Itahuka ngo yatangiye yitwa indi zina. Ntabwo yatangiye yitwa indi zina na gatoya Jonathan, nk'uko tugiye kubireba. Kandi rero Serge nta muntu w'incabiranya nkawe, ndavuga ibyo nzi hano kuko mfite ibimenyetso byinshi cyane. Ariko nk'aha ngaha iyo ugiye kuri radiyo Itahuka ukajya muri historique yayo biroroshye, ndabigurabona njyamo nkareba, ukareba amapaje ya mbere ya radiyo Itahuka ihera mu kwa 4, igatangirana na ba Micombero, nduba harimo n'ikiganiro cya Jean Baptiste Nkuringoma ku gitabo cy'Inkundu mu kwa 4. Ibintu byose ahantu hose Theogene wamuzanye muri RNC, wamuzanye no mu Itahuka kare mwigisha, ibintu byose yatangiye akorera radiyo Itahuka. Serge na Jean Paul Turayishimye barayisibye Jonathan, barabisibye. Urumva ko aragakuma munwa ariko gusa rero icyo batazi ni ikoranabuhanga ku mugani, ntibazi ko umuntu azi gushakisha ntabigezeho. Mfite ikiganiro cya mbere, urabona tariki ya 25 nk'uko twabyerekanye ubushize, Theogene nyiri gushinga radiyo nyine yari atubwiye ati uyu munsi ati nagerageza ati radiyo atunganya, ati ese yatunganya, ati ejo tuzakora ibiganiro. Ubwo hari kuri 26 amatariki ya Washington, kuko uzi saa 2 za Washington bari kenshi saa 8 saa 7 bitewe za hano mu Burayi.
bityo rero umunsi yatangije ikiganiro cya mbere yagitangiranye na General Kayumba Theogene Rudasingwa, yagitangiranye na General Kayumba hari ku itariki ya 26 z'ukwa kabiri 2012. ni ukuvuga ko muri Afurika y'Epfo aho General Kayumba yari ari bwari bwakeye, hari mu masaha 8, hari ku itariki ya 27 z'ukwa kabiri umwaka wa 2012. Ibiramambu biza no guhemukira Serge cyane mu kinyoma cye na Jean Paul. Serge ndayizeye uraza kumva Jonathan haza kubaza ibibazo ndaza kubi muri icyo kiganiro ndakibaragira mwese kuri mushobora kukibona kuko kuri radiyo itahuka ikoranabuhanga bavuga ko rizajya ritamaza abandi, reka ndibazane batamaze. Reka rero turebe muri icyo kiganiro cyo ku itariki ya 26 z'ukwa kabiri 2012 cya mbere. Si cyo cyane, nicyo kiganiro kiremereye cya mbere kuko hari habaye ibiganiro by'igerageza tariki ya 25 izi Washington na tariki ya 25 nyine aratubwira, turanabyishimira, turanaganira nawe waranditse nanjye naranditse, twagiye tubivuga mu kiganiro gishize. Ariko tariki ya 26 saa 2 za Washington, nuvuga saa 8 za Afurika y'Epfo hariya Johannesburg, yagiranye ikiganiro nyine na Kayumba Nyamwasa. None Kayumba Nyamwasa rwose ashimagiza ubwitange bw'abigomwe byinshi, bagakora ihuriro ijuru n'amanyuro ye, bagata ibyabo byose, uhereye kuri Theogene Rudasingwa Jonathan. Reka rero nze nshyireho iyo clip rwose, reka nze nshyireho iyo clip noneho wumve nyine ubucabiranya kw'ikoranabuhanga ku mugani w'abariya nabo twavuze tubaziyandikije mu gitabo, ariko n'iryo koranabuhanga ntabwo ari izi bonyine. Reka mbizane Jonathan, reka shaka iyo clip wumve kuri iyo tariki ya 26, ni ukuvuga 27 z'ukwa kabiri Johannesburg icyo bavuze. Reka tubanze duhere kuri Kayumba Nyamwasa, wumve nyine ukuntu yashimagije abakora ijoro n'amanywa. Ni bande bakoraga ijoro n'amanywa ya Jonathan? Wabavuze Jonathan, uranyumva? wenda kumva na Joseph. Okay, abakoraga ijoro n'amanywa urabazi, ni Theogene Rudasingwa aheraho, ariko hakaba nawe nanjye yewe na Gahima batakirimwo muri iriya huriro. None rikaba risigaye ryandika igitabo cy'imbwa. Reka Jonathan, reka rero dushyireho wumve amagambo ya Kayumba nyine ariho ashimagiza ariko ategura amahano, ategura amanyanga. Maze rero kugira ngo nsubire ku kibazo cyo wambajije uti mwebwe mutandukaniye n'abandi nihe? Haba tukandukaniye n'abandi nahera kuri wowe. Nageze n'aha ngaha wowe uza kunsura kigera ari nkiri kwa Karegeya, urabyibuka wari uvuye ku kazi wari ufite Zimbabwe, turaganiriye wagiye ufata umugambi wo kureka ibyo wakoraga. Uyu mwaka wose turangije dukora muri RNC, uretse gukora RNC nta kindi ukora kandi ufite umuryango wawe. Abirirwa baguharabika ibyo byose turabisoma. Basubiza amaso inyuma, bose igihe basitagaringaga imiryango yawe yari iki, kuvuga ko noneho umuryango wawe wemeye bakaba mutari kumwe, ukaba ukorera ibyo wemera. Ibyo nibyo bakwiye kumenya ko RNC itandukanye n'abandi, kandi si wowe wenyine, hari n'abandi bagenzi bawe ukorera umuryango wa RNC, ukorera iri huriro turimo, kandi mwaritanze. Maze ntabwo abantu bakwitangira ubusa atari ibyo bemera. Ibyo rero ntabwo abantu bajya gukora ibyo bintu ngo babikore batabyemera kandi batabishyizeho umutima. Nuko yenda andi mashyaka ukuntu yakoraga atari yitaye ko ibyo bakoraga, bamwe bakabikora nka part time, abandi bakabikora kugira ngo bimenyekanishe. Ariko muri RNC si uko tumeze. Muri RNC uko RNC ikora, irakora ifite ibyo ishaka kugeraho. Nicyo kubwirira ko ishingira structures za RNC zimaze gushingwa, kandi abaziyoboye n'abazirimwo rwose turabazirikana.
ikindi ni uko RNC yashoboye gufatanya n'abandi, nababwiye nkitangira, nkababwira FDU, nababwiye Amahoro, nababwiye CNR Intwari, nababwiye parti civile benshi tunakorana n'andi mashyaka ndi turimo gutegura kugira ngo twumvikane nabo. Ibyo rero niho dutandukaniye n'andi mashyaka yenda yaratangiye kera akananirwa, ariko rero niyo bitakunda ibyo RNC yatangiye ntibizigera bihagarara. Kagame we akwiye kubimenya, nubwo aza mu rusarwakira ngo afite amafaranga, ibi ngibi turimo ibi twatangiye ntibizigera bihagarara kuko byaramugaragaje. Utari umuzi aho yagiye abeshya baramumenye, nta nibwo ibyo bizahinduka. Ubugome bwe bwaragaragaye, ubujura bwe bwaragaragaye, imikorere ye ntiyumvikana. Ejo bundi naguha urugero, ari muri Uganda yarahagurutse yatangiye aravuga ngo Ingabire amukira urubanza, mbese avuga ibyaha byose yakoze, avuga ibyo umushinjacyaha amurega, none ko atanavuze nuko Ingabire yiregura. Noneho twumve ukuraho kuri. Bamubaje uriya muhungu yishe witwa Charles Ingabire ati we yari umujura. Niba se Charles Ingabire yari umujura, Kagame wazapfa inshuro zingahe ko rero wiba cyane kurusha abanyarwanda bose? Bamubaje bati imanza ziba muri South Africa zaba Kayumba, ati that one will die natural death. Nikibara ni ukuvuga ngo urwo rubanza ruzapfa tutagiye mu nkiko. Ariko se ibyo bizatuma abantu batamenya ko ari umwicanyi? Maze ubwo bamenye rero aho RNC itandukanye, nuko twashoboye kugaragaza ikibi, tukagaragaza ikinyoma, kandi nkaba nibwira ko abanyarwanda bazi neza icyo barwanya. Hari abari baribeshye ngo ubutegetsi buri mu Rwanda n'ubwo abatutsi bagomba kurwanya abatutsi, ubu bamenye neza uwo bagomba kurwana nawe n'indi. Abanyarwanda rero yaba umuhutu yaba umututsi nta mwanzi wundi. Umwanzi ni abategeka nabi igihugu, barimo kukiroha, kandi ni Kagame n'abandi bakeya bamushyigikiye. Murakoze cyane. Urumva rero kuri radiyo Itahuka, kuri mikoro ya Dr Theogene Rudasingwa Jonathan, ukuntu yamubwiye ati icyo turusha abandi ni nahera kuri wowe, ukuntu nyinaza waje kundeba ugata akazi kawe, ndetse tugakora ibyo twakoze ugahita ujya kubyitangira hamwe na bagenzi bawe. Jonathan, nagira ngo ufate ijambo. Ijambo rirakomeye ariko ko ikoranabuhanga ntabwo ryoroshye. Byoroshye ntizaborohera, kandi dufite byinshi cyane, nibitonde. Nawe urebe, turi ku itariki ya 26 z'ukwa 2012 i Washington. Mu gihe babeshya ngo radiyo ihuriye ngo yatangiye ku itariki ya 29, radiyo Itahuka nako ngo yatangiye kuri 29 z'ukwa 2012. Ibyo twahuye tubahinyuza. Bese ndaza kumvisha na Serge avugisha akajwi gafite ubwo na bagenzi be cyo kugira ngo bazimize amateka yacu, uko twashinze ihuriro nuko twatangiye ibi bikorwa. Aho ngaho urumva bashatse kuzimiza nyine Theogene, ni nayo mpamvu n'ibi biganiro babikase babikura ku murongo w'ibiganiro bya radiyo Itahuka. Yego, ikinababaje nuko Nyakibi nyine itararabushyitsi mu myaka itarenze 4 cyangwa 3 nyuma y'aya magambo ya Kayumba, ashima Rudasingwa n'ubwitange bwe n'ukuntu yagiye kumushaka agatakazi ke, akemera kubaka ihuriro RNC. Nyuma muri iyo myaka 3 gusa akamujugunya nk'umuntu atigeze agira ikintu akorera ihuriro, nk'aho ibintu byose twakoze yari yubikiye ariwe twabikoreraga. Yego, uko byagendekeye Generali Rwigema Gisa. Yego, yashatse kutugira, nuko icyo yabuze gusa yabuze imbunda n'abatugeraho ngo batwice, nkuko bishe bagenzi babo muri 90. Niko yagize Theogene, niko yagize wowe Joseph, niko yagize Musonera, niko yagize Gahima.
uribuka imanza yagiranye na Gahima amusaba kugira ngo ibintu abireke, kugeza aho Gahima amanika amaboko akatubwira ati uyu mugabo arananiye nta kindi nakora. None ahangaha mu by'ukuri urumva utu tugambo ni nk'umutwe wa Kagame, ariko aba yubikiye ko igihe kizagera akajugunya cyangwa akica. None ikintu gishekeje no kumva Serge yumva ko ari we radiyo yatangiriyeho. Yego. Kandi ndibuka ko ahari ahangaha Serge ari nabwo yabajije Theogene ibibazo kuri radiyo telefone nk'abandi bakunzi ba radiyo. Ndanabishyiraho bose ubumva amajwi yabo kugira ngo umuntu atibeshya. Itariki yo gufata 26 z'ukwa kabiri 2012 di Washington, kuko Kayumba we bwari bwakeye kuri 27. Mu gihe rero bakomeza kubeshya ngo yuko ngo isabukuru ya radiyo itahuka ari tariki 29, mu by'ukuri isabukuru ya tariki 25. Tubisubiremo, kandi babikoze babishaka kugira ngo basibanganye amateka yayo, cyane cyane uwayishinze ari we Dr. Theogene Rudasingwa. Nta kundi kuntu umuntu yabibona. Jonathan, ni nawe warukise Serge, turaza kubigeraho aho Serge nabyivugira rya koranabuhanga nyine rizabakoze isoni. Uretse gatoya urumva urangije nashyiraho nyine aho Serge abaza nyine agerageza kubaza kuri radiyo nyine abaza Theogene kugira ngo nyine aganire na Kayumba. Rwose wayishyiraho. Nagashyiraho, reka nshyiraho akaverisiyo karekare k'iminota 3. Nitutabageraho mutubabarire, ariko n'ejo tuzongera General Kayumba azagaruka kuri porogaramu y'icyongereza. Ubwo ribuniganwa ijambo yazagaruka ejo, tuzagerageza turebe ko twabona chance yuko mushobora kumwibariza. Ndabona umuntu wa mbere ufite inomero ihererukana 1612. Ushobora kubaza. Murakoze cyane ku ijambo. Ndagira ngo nshimire Lieutenant General Kayumba Nyamwasa. Witwa nde? Nitwa Sergio, mpamagaye nturutse hano muri Georgia. Ndagira ngo nshimire Lieutenant General Kayumba Nyamwasa kuri iyo presentation yaduhaye. Iyo presentation ni nziza cyane, ariko ngewe mfite ikibazo nshaka kumubaza cyerekeranye n'urubyiruko rw'Abanyarwanda, kuko ugereranyije ibyo tubwiye n'amateka u Rwanda rwagiye runyuramo, turagira ngo tumenye neza icyo ateganya na message yaha urubyiruko rw'Abanyarwanda. U Rwanda ubu rushobora kuba rufite miliyoni zigera kuri 11, kandi urubyiruko rushobora kuba rugeze ku 3/4. Amateka y'u Rwanda mwese murayazi, uburyo Abanyarwanda bagiye bashorwa mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi, by'intambara. Ubu turabizi neza ibikorwa by'intore bagenda bashoramo Abanyarwanda bo kugira nabi abantu yose. Message Leta na Kayumba yaduha ni iyihe nk'urubyiruko, kugira ngo tumenye neza inshingano zacu, kandi n'uburyo ihuriro nyarwanda ryahamagarirwa urubyiruko kwitabira ibikorwa by'ihuriro bakaba muri ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi. Murakoze Serge. Murakoze cyane. Icya mbere, urubyiruko rw'u Rwanda dukwiye kumenya ko ejo hazaza ari ahabo. Niyo bagomba kuharanira kurusha twebwe tumaze no gusaza, kuko niyo bagifite imyaka myinshi ku isi. Utagize ibyago ntagire impanuka. Jonathan, ndabijimije igisubizo cya Kayumba asubiza Sergio. Si ngombwa cyane, nta mwanya munini dufite wabyo, ariko wumvise asaba nyine Theogene Rudasingwa ati navugana na General Kayumba Nyamwasa, ndetse wumvise ukuntu Theogene avuga ati uherukana nimero y'ingiyi na nimero y'ingiyi, nk'uko nyine uyu munsi Serge abigenza kuri radiyo. Ngira ngo urumva nyine aho
yaturutse noneho nyuma agafatanya n'uwo Kayumba Nyamwasa abereye n'umucikacumu kuko ati ntiyigeze yica muri Kongo, ntiyigeze ntagera, ntiyigeze aba n'igisambo, ariko bagafatanya mu bugambanyi, ari gushimuta radiyo, ari no gusenya ihuriro. Jonathan, ijambo ni ryawe. Joseph, birantangaje ntacyo nabona nongeraho. Uramwumvise kenshi wewe ko umwiyumviye, wumva ukuntu yaje kuri radiyo anabaza atari yanaza kuba umukozi w'iyo radiyo. Ibyo yarabisibye kuri radiyo Itahuka, kandi radiyo yitwaga radiyo Itahuka, ntabwo ari nk'ibyo abeshya uwo munsi. Ariko ntaho yigeze avuga ko Theogene niwe wamuzanye, niwe wamutoje. Yarabivuze, ndaza kubizana Jonathan. Aha, waba ugize neza kuko urabishaka aka kanya. Nta kintu nakongeraho uretse kugaruka kuri cya gitabo cy'imbwa. Kwiyandikisha bashaka uragira ngo rero atangire yiyandikishe rwose. None se ibyo bavuga haruguru hariya bavuga ibiranga abo bazabyandikamo, ngira ngo abadukurikira bose barabyumva. Ibirango bafite ko bakwiye kubanza kuba aribo biyandikisha muri icyo gitabo. Ariko wibagiwe, urabona yarahemutse Kayumba Nyamwasa avuga ati rwose, ati wataye ibyawe byose, ati wataye ibyawe byose, wabyumvise. Ikintu nyine cyitwa ku teke yapfunda, mu sinzi ukuntu umuntu yacyita nyine ku ibintu nyine yakorewe. Urumva igihe Theogene byamubagaza bikomeye, akavuga ati si Kayumba Nyamwasa wagombye kunteza agatsiko k'abatutsi bahoze muri FPR, bamwe kabashoka. Ni nayo mpamvu abanyarwanda bakwiye gusobanukirwa n'ibi, kubera ko ni ibintu twabayemo bo batazi uburyo twatandukanye n'aba bantu. Yego. None se Kayumba ubera impyisi Theogene Rudasingwa yavuze kuriya ati niyo muntu wa mbere wataye ibye, aho yakoraga akazi muri Zimbabwe, akaza kundeba nyuma akanagata, akagenda tugashinga ihuriro akarikora ijoro n'amanywa na bagenzi be. None se iyo mpyisi rya Theogene Rudasingwa wakoze ibyo byose, wagize za sacrifice abandi barizanye. Joseph, ntukabyibagirwe, barabirukanye Bugande, barabyirukanye bazanye muri FPR, banahuriye muri Makerere, niko Theogene ajya avuga, muri University ya Makerere buri yose yigiye, bahurira mu buhunzi. Yego. Arangije amubera igisimba, kandi urabona ukuntu yamwogezaga avuga ko ari umugabo w'intwari witanga. Arangije asoza avuga ko ari umujura. Yego. Amuteza amabandi, ahubwo bibanye bariya ba Theogene Rutayomba n'abandi bose, ahubwo bicanye arabamuteza. Ibi rero twabivuga ngo kuki tubivuga, tugomba kubivuga. Yego, byakoranabuhanga byasirwe neza. Ibi ngibi ni tekinoloji. Yego, byakoranabuhanga. Serije naryumveho gatoya ko wenda tutabigaruye bagira ngo ni amagambo. Yego. Noneho niyiyumvire nyine ibyo binyoma bye, aho aguma kugenda arimangatanya kubera nyine yo kwibera nka kakaguge kigiriye mu gituza cy'uwishe se na nyina. Rwose nawe aribwira ko afite ubuhe buremere burenze Theogene Rudasingwa. Yibaza ko yabonye ubuhungiro, ariko yahungiye ubwayo mu kigunda. Ubu rero tuvuye kuri uwo munsi wa kabiri wa radiyo Itahuka, novuga tariki 26 z'ukwa kabiri 2012 zi Washington, no kuvuga tariki 27 mu gitondo z'ukwa kabiri 2012 za Johannesburg n'ahandi muri Afurika. None rero katugaruke ejo bundi ngo radiyo Itahuka igize isabukuru y'imyaka 4, bashyize ku itariki 29 barimanganya bariya ba Jean Paul Turayishimye Escort hamwe na Serge Ndayizeye. Ngira ngo urabona ko tumaze kubahinyuza. Ejo bundi rero bari bavuga ngo koze iyo sabukuru bitari itariki ya nyayo ya tariki 25 zi Washington z'ukwa kabiri 2012,
ibyo bahinduye nyine mu rwego rwo gusiba amateka ya radiyo itahuka no gusibanganya izina rya Theogene Rudasingwa washinze iyo radiyo ndetse n'ibindi byinshi cyane. Icyo gihe rero tariki ya 14 ni ukuvuga hasigaye rwose ibyumweru iminsi 10, ubundi hari hasigaye iminsi 11 ngo isabukuru nyayo ibe. Ariko rero ukurikije iyo batekinitse ya 29 yari hasigaye hari hasigaye ibyumweru 2 n'umunsi umwe, iminsi 15. Tariki ya 14 z'ukwezi kwa 2016 Serge Ndayizeye baramuhamagaye abagenzi be b'abanyamakuru, ni ukuvuga Jean Claude Murindahabi na Tarcisse Semana, baramubaza batese ko tubona radiyo itahuka rwose yabaye radiyo y'intangarugero, waje mute n'ibindi, bamubaje byinshi. Hagati aho ngaho reka mpere ukuntu yaje mu ihuriro, mu by'ukuri ni nako yaje muri radiyo itahuka. Ni Theogene Rudasingwa, ni Dr Theogene Rudasingwa wamurokrise, ni wamurokrise nyine, ariko uribuka agasuzuguro yamusuzuguye yazanye ibitabo byangize kuri radiyo itahuka. Jonathan amaze iminsi ashyiraho n'abantu baza guhakana jenoside, noneho hakabamo twebwe tutabyemeraga tukavuga ko ibyo bintu bidakwiye. Noneho Theogene akamwandikira akabaro kagufi rwose, Serge akamusubizanya agasuzuguro kenshi, arrogance itagira ingano, agashyigikirwa n'abo ba Jean Paul Turayishimye, ba Condo Gervais ndetse na bariya ba Ali Abdul Karim, abo bose bagashyigikira amahano. Nabyo tuzabigarukaho cyane. Reka rero twumve ukuntu Serge yaje mu ihuriro Jonathan azamwe na Dr Theogene Rudasingwa. Urugero kugira ngo byumvikane neza, ihuriro ryari kimara kuvuka RNC hano muri Amerika, barimo gushakisha abanyamuryango, bashakisha abantu bashyira mu myanya ya politiki. Icyo gihe rero ndabyibuka nza guhura n'umugabo Rudasingwa Theogene. Icyo gihe turahura turaganira, nyine twari duhuriye muri famille quelque part, ahantu hari habaye ibyago nawe yatabaye. Turahura ndamusuhuza nawe aransuhuza bisanzwe, ariko nza kumva ukuntu arimo kuganira, numva mbaye interesa, ndavuga nti reka mwegere mubaze, ntega amatwi n'ibyo avuga n'iki. Ubwo birangirira aho ngaho, ariko duhana nimero za telefone nyuma, tuza kuganira nyuma, turanahura kugira ngo numve akarusho k'ihuriro nyarwanda. None ikintu nakuyemo, naje nsanga ko ntabwo ngiye kujya mu ihuriro ari ukugira ngo ihuriro rinkemurire ibibazo cyangwa ngo mbabwire ngo ribadukemura ibibazo, ahubwo ngewe mfite iki najyana mu ihuriro kugira ngo ihuriro ribashe gutsinda, kugira ngo ihuriro ribashe gukemura ibyo bibazo. Ni uko ninjiye mu ihuriro mvuga nti niba abagabo bari bateranye cyangwa batatu bavuga bati turabona hari ikibazo, kandi muri iyo minsi nanone bari bamaze igihe bamanitse Rwanda Briefing narayisomye, ndanayimprima, ndayifite dokima ahangaha, ndavuga nti dore ibibazo biri muri Rwanda Briefing bimaze imyaka irenga 10 n'ingahe bitavugwa, aba bagabo ndabona batangiye kujya babivuga. Kandi rero nkatanga credibility y'abiyivugiye. Credibility burya ni ikintu gikomeye cyane. Tarcisse Semana ushobora kuvuga inkuru bakavuga turi mu ntoki, ariko Serge ashaka kuvuga inkuru bakavuga ati wenda ibyo yavuze Serge tubishimangiyeho cyangwa turabyemera bitewe na titre runaka cyangwa na stati yari afite. Nahaye cyane Rwanda Briefing credibility ko nayisomye mbona abantu bayanditse bivire mu butegetsi kuruta uwari kubivuga twarabanye mu nkambi, twarabanye mu nzira, havuga nti ya ni kagahinda kacu twabayemo, ni ya traumatisme nko bavuga ngo Kigali givuga ngo abantu bafite. Aho ngaho byatumye Serge tukira aho ngaho Jonathan, ngira ngo urumva nyine uko Serge yaje. Jonathan, ndakumva Joseph. Yego, urumva ko avuga ukuntu nyine bahuriye ahantu Dr Theogene yatabaye, noneho akavuga ati akamubaza akaba interese, noneho akamuzana mu ihuriro. Ujya wabyumvise rwose? Ndabyumvise uko bahanye telefone nyuma bakaganira. Yego, ahamuzana mu ihuriro nyine. Yego, biratangaje rero ukubona
uburyo serije yabyimbye kugeza aho yarabyimbye ni bwose niryo ugeze neza gukoresha iryo jambo yarabyimbye bikomeye birenze kugeza aho na Theogene ari umuntu wabure cyane ariko ibyo ngibyo njye ntabwo bintangaza muri sisiteme ya DMI niko bigenda. DMI ifata abantu nk'abariya nyine ikabakoresha mu rwango no gusenya ababayobora kugira ngo bateze akaduruvayo mbega mu buyobozi, cyane ko iyo bagamije kugira ibyo bashaka gusahura cyangwa kwikubira. Ibyo rero Kayumba kubikoresha gusa nuko ahubwo byatinze kugira ngo tunatandukane. Twari tugikirana n'ibyo bintu byose uzi ko byadufashe imyaka hafi 3 dukirana n'ibi bintu, duhora mu bibazo, ihuriro rihora mu ntambara zidashira. Ugize neza imyaka Theogene yavuze ati tumaze mu myaka myinshi mu ntambara, nubwo harimo ababyivanzemo bakavuga ibyo batazi, imyaka myinshi mu ntambara. Mu by'ukuri Kayumba yari yatangiye gushoza intambara yo gufata byose ibyo atavunikiye nk'uko Theogene yabivunikiye, nk'uko twabivunikiye. None aho babigejeje bageze aho bakora igitabo cy'imbwa. Jonathan, ibi bintu Joseph uribuka ko Kayumba yabitangiye kera? Uribuka igihe bashaka kuzana Manzi? Yego. Uribuka amanama yakozwe nayakubwiye kuko inama nari nyirimo, bavuga ngo Kayumba ngo ni umuntu ngo bashobora ngo kumaketinga ngo bikaba byatuma ngo ihuriro ngo ribona amafaranga, ribona ngo icyo gihe Kayumba baranamuhamagaye. Yewe ndamubwira ngo icyo kintu sinkemera kuko ntabwo dushobora kumaketinga umuntu kuruta kumaketinga organization. Ndabyibuka neza cyane, naranagufashije nawe umunyamabanga mukuru icyo gihe w'ihuriro cyane. Icyo gihe uzi yuko icyo gihe wibuke ndi umunyamabanga mukuru, ntabwo nari nka Emmanuel Hakizimana. No, icyo ntemeraga nticyahitaga rwose n'abagana nuko wanze ko umuteruzi w'ibibindi. Yego rwose iyo ariho avuga rero ngo abateruzi b'ibibindi ntibakunda, kuko jye sinari umuteruzi w'ibibindi, nta kintu kitanyuze mu buryo cyajyaga gihita. Ndetse tunaprofite tunabivugira hano Jonathan ko hari abantu njya mbibwira, ntabwo Kayumba yategekaga ihuriro na gatoya. No, ntabwo yigeze aritegeka. Aritegetse uko turavubura aritegeka, ariko ntazi nawe uko anaritegeka, ahubwo ryaramunaniye. Basigaye bakora ibigitabo cy'imbwa gusa. Ariko ku gihe cyacu nta gihe Kayumba Nyamwasa yigeze ategeka ihuriro. Ndagira ngo tunabitsindagira aho ngaho Jonathan tubivuge ku manywa y'ibihugu. Bimunaniye yubaka izo nzego z'abari abatutsi ziri parallele exactement. Yego. Na bano bateruzi b'ibibindi. Uribuka ko rwose icyo gihe ibyo agiye kubakorera n'ababeshya. Yego. Banabeshya bene babasahura umutungo baramwoherereza. Yego. None ibyo yababeshye birihe agenda abeshya ngo ni twebwe twangije ibintu yagombaga gukora. Ibyo yagombaga gukora se, intwaro ze twatwaye n'izi, amafaranga ye twajyanye n'ayahe? ese tugire inama ahubwo Serge yongera muhamagare nk'uko yamuhamagaye muri uwo wa karindwi akaza kuvuga ariya magambo kwa karindwi tariki 24 z'ukwa karindwi 2016 tumaze gutongana nako gutandukana, akaza kuvuga ariya magambo yitotomba nyine ngo twabise abateruzi b'ibibindi, ngo ubundi tuvuga agatsiko k'abatutsi bahoze muri APR. Tubisubiyemo Jonathan. Condo Gervais n'umuteruzi w'ibindi, Jerome nagize ikintu umuteruzi w'ibindi, Emmanuel Hakizimana n'umuteruzi w'ibindi, bujura ibyangombwa by'ubuteruzi bw'ibindi. Bamwe bo ntibagira naho bahagaze, ntibagira na linye politique. Haba niya Gervais Condo turayizi n'emerende CDR. CDR wenda kurusha ndetse emerende. Hanyuma ako gatsiko k'abatutsi uretse ko kakendeye nako uracyumva Rutayomba uzi ko bagenye no muri ya gendarmerie Jonathan no muri Kongo aho ngaho Serge ajya abeshya ngo ntibaharwanye naho yari ahari, we anarabyemerera. Serge ntaryo aziye, we Serge we yarirukaga kera najya mvuga ko ari megafone uko ikoze ni agatwe gato n'ikinwa kinini,
nabone rero ukuntu avuga ibintu atazi na gatoya iri koranabuhanga rero atazi wenyine atangire kuryumvaho gatoya kandi aracyahishiwe. Jonathan ikomeza. Ibyo yakoze n'ibyo nabo yakoresheje n'ibyo yababeshye biri hehe? Amafaranga y'abandi batwaye uribuka mu kwezi kwa kabiri cyangwa kwa mbere k'umwaka ishize aho wa wundi witwa ubundi amazina ye nyayo azwi ngira ngo ni Dike Nyarwaya atinya kuvuga ni Dike Nyarwaya. Yego niko twamwitaga turi Washington dukora ihuriro usangwe andi mazina ashyiraho yose n'ay'ubwoba n'ubugwari bwo gutinya kandi ngo ubwo ararwana kandi ngo niwe uzandika abandi mu gitabo cya zazindi zimusha zimwe zota ku manywa nk'izimusha. yagiye kuri radiyo akavuga ko bagiye gukora akantu ngo babahe ukwezi kumwe ngo kwa kabiri ndi kuzarenga. Ariko numvise na Musengimana Simi wabibacyuriye ejo bundi Jonathan. Ahubwo nzongera numve namubwira ariko se aba bantu bawe uyu Dike ibintu yagiye kuvuga kuri radiyo wabikurikiye? Arangije arambwira ngo ntabyo yakurikiye ngo reka araza kubyumva. Nyuma aza kumpamagara sinzi niba yaranabyumvise kuko ntabwo hamaze n'umwanya. Arambwira ngo uwo mwihorere ngo n'ubu ngo agende nk'imodoka itagira feri araporomoka kuko yavuze ibyo abonye. Noneho ndamubwira no ntabwo ashobora kuvuga ibyo abonye kuko ariyo magambo yavuze ni amagambo akomeye. yarabeshyaga yamutumye kubeshya. Garuka kuri organization. Yego ko bakwicara tubeshya abanyarwanda ngo ibyo bintu tubyemere umusabe noneho kujya kuri radiyo avuge ko ibyo yavuze abeshya. Yego atazadufata nk'abanyabinyoma twese. Ariko wibuke ko aho ngaho ariho byari bikomeye bashaka babeshya abahutu ngo bagiye ngo kubasubiza ngo agaciro ngo twanga ko bafatanya na FDL. Izo magambo menshi njya na cya gisambo ndagize Imana kivuga ngo nitwe twari twarabangamiye ubufatanye. Tuzabigarukaho Jonathan. Bari horandeka amateka kandi badashoboye kandi nta n'icyo banashoboye bose n'ibisambo gusa. Nitwe twakoraga rwose ku mugaragaro tunabivuge Jonathan. Kandi wumvise ko na Kayumba yanabivuze hariya yabivuze wabyumvise mu ijwi rye. Barangije bariva ariyo radiyo ari ibyiki byose wumvise avuga za structure Jonathan zakozwe n'abandi harya. Abate turashimira za structure zakozwe n'abandi. Iki nababaje nuko barazishenye nyine zifite se uwe murongo wo gukora igitabo cy'imbwa. Iki kibabaje Joseph urebye amacakubiri ubu yubatse muri RNC ishaje mu bantu mu bo twari twarubatse twakoranaga neza abasigaranye nabo ubu hari intambara zitoroshye kubera amacakubiri. Twibukiranye P5 Jonathan harya P5 uribuka uko yakozwe. Natwe ubwacu turo dusenyuka tubuza Condo na Kayumba na Micombero tuvuga tuti natwe ubwacu bimeze nabi mwiza n'abandi ntacyo bimaze bakanga bakayikora kandi koko bikarangira ariko barimo bakora mobilisation bavuga ko icyo bakeneye ari ibiryo by'ingabo. Bigeze urumva reka turebe ko yavuze ko Kagame atazajya mu matora. Tumubwira twamweretse inzira tumwereka ibintu byose arangije arabisenya. Hanyuma se Jonathan n'abakorera ibyo yababwiye. Amatwi agusumira arakubwira yuko P5 nayo ifatanyije igitabo cy'imbwa n'abo ngabo na RNC ishaje. Ntabyo bari bavuga ibya P5 ni ukubyihorera. Reka turekere itabasha no kwibukira hamwe Jonathan. Harya kwibuka byazanywe nande Jonathan? Izo ntwari z'ikinyoma no kwandika igitabo cy'imbwa
tuziharire icyo gitabo. uwo mushinga wo kwibuka nawe urabananiye, wabonye ko byarabananiye. Uribuka intambara narwanye ntangiza iki gikorwa rwose wanze kwivuga, ni wowe washinze uwo mushinga, turawushyigikira, tuwuha forume, none urabananiye nawe. ndetse abantu batumvikana ku maraso abanyarwanda yamenetse, hari na bamwe muri bo bayamennye bakaba batabasha guha agaciro abo bantu bacitse ku icumu ngo banibuke abantu babo, aho abatutsi bashobora kwicara bakavuga ngo ntabwo bashobora kwibukana n'abahutu. Jonathan, barubaka ikihe gihugu Joseph? uzi n'ibindi se, reka turaza gukomanta, reka mbanze ngaruye Serge aho avuga ukuntu amaze nyine kwinjira mu ihuriro, amaze kwinjizwa na Dr. Theogene Rudasingwa, yaje kuri radiyo ajugumira afite ubwoba. Reka nabyo tubivuge, reka mbanze ngashyiriho tutaza kurangiza ikiganiro nkibagiwe. Aha naho turi ku itariki ya 12 z'ukwa kabiri 2016, ngo bashigaje iminsi 15 ngo bakore isabukuru, ariko mu by'ukuri bari basigaje umunsi 11, kuko nibutse radita ukatangiye kuri 25 z'ukwa kabiri 2016 niho ese zatunganye. Noneho tariki ya 26 aho turi mu masaha ya Washington, saa 2 z'ijoro za Washington, ni ukuvuga tariki ya 27 i Johannesburg, baha ikiganiro Kayumba Nyamwasa, ikiye nyine twumvise na hariya Serge yabajije, na hariya Kayumba Nyamwasa avuze ati icyo turusha abandi, bati duhere kuri wowe Dr. Theogene Rudasingwa. Noneho rero ejo bundi muri uko kwishimira nyine ibyagezweho, bari no mu nzira zo gusenya kuko intambara Kayumba yari yayitangije, abo ba Serge bamaze kubyimba ku mugani wawe. Noneho rero reka twumve Serge bariho bamubaza bagenzi b'abanyamakuru Semana na Murindahabi, amaze kubabwira ukuntu Theogene yamuzanye mu ihuriro nyarwanda, bahuriye ahantu bombi bari batabaye muri famiye. Ariko yaje gute kuri radiyo itahuka Jonathan? Reka na nshuti zacu muduteze amatwi kuri radiyo ihuriro, mwumve ko Serge Ndayizeye nyine yaje kuri radiyo itahuka. Itangazamakuru nta nubwo nemera ko narigiyemo, burangiye nta nubwo nifata nk'umunyamakuru, nifata nk'umuntu. Buriya iyo abantu bavuga ati umunyamakuru Serge Ndayizeye, buriya ntabwo nkunda n'iyo titre cyangwa title mushaka kumpa, ahubwo ngiye nifata nk'umuntu uharanira ko ikinyoma kiranduka, nifata nk'umwaktivisme uharanira yuko duca umuco w'ikinyoma. Itangazamakuru ntabwo narigiyemo kuko ari ikintu nakunze cyangwa numvaga nshaka gukora, kuko iyo ndishaka mba naragiye mu mashuri nkajya gufata ubumenyi bw'itangazamakuru, ahubwo itangazamakuru narigiyemo ari ukugira ngo mfashe abandi banyarwanda baharanira yuko umuco w'ikinyoma uranduka, umuco w'akarengane uranduka. Ntabwo rero nagiye mu itangazamakuru ari shuwa yanjye, ndakeka ko nabigiyemo ari ibintu improvise. Ariko uko bigaragara nyuma y'uko wumvise umutima uguhata ngo uyu mwuga uyu murimo wukore, mu by'ukuri waniyemeje nyine kugendera mu murongo nk'abanyamakuru bakurikiza, tugutega amatwi kenshi, baba abanyarwanda bari mu mahanga haba ndetse n'abari mu Rwanda. Wese uniyemeza rwose kuwukora ukurikije icyo usaba. Aho rwose Jean Claude ndagira ngo se nkugaruka inyuma gatoya, kuko buriya iyo ukora ikintu uzi akamaro kacyo ugikora avec commitment yose yawe. Ni ukuvuga rero ko iryo tangazamakuru mushaka kunyumvisha nk'abanyamakuru b'umwuga, kuko nzi neza ko mwabyize mukanabikora mukiri mu mwuga w'itangazamakuru, nubwo mugerageza mu wundi muza murimo, ni ukukwereka ko hari inzira wari warahisemo. Ngewe ndabyibuka uburyo ninjiye mu itangazamakuru mu mwaka wa 2012, ubwo nyine abayobozi bakuru b'Abanyarwanda bafataga icyemezo cyo kuvuga ngo dushyireho wenda radiyo. Icyo gihe ndabyibuka umuyobozi wacu muzabikorwa mukuru Dr. Rudasingwa abitubwira, aratangira ku munsi wa mbere tumutega amatwi, umunsi wa kabiri tumutega amatwi. Yagombye kujya mu rugendo, agiye kujya mu rugendo arampamagara arambwira ati Serge uzaba umunyamakuru. Ndamubwira nti ntabwo bishoboka, sinshaka kuba umunyamakuru nta tangazamakuru nize.
arambwira ati oya, ati no mu gisirikare burya dushobora kuderega tukavuga tuti turakuzamuye tuguha igarade cyangwa urakora ikintu runaka. Agira gutya buracya mu gitondo afata indege aragenda. Ubwo rero nagombye kujya kuri radiyo, ariko kujya kuri radiyo utarigeze ujya kuri radiyo kuvuga inkuru utazi kuvuga inkuru, byo birumvikana. Naraganiraga n'abantu bisanzwe tuganira kuri kije runaka. Uwo munsi wari utarumva mu mutima wawe ufite uwo muhamagaro? ntawe nari mfite rwose, ahubwo byarananunguye. ahubwo nakubwira ko umunsi wa mbere udakimwe yambwiye ati uri bujye kuri radiyo, yewe na mode pass yari yampaye kugira ngo nje muri radiyo yarananiye bitewe nuko nagize panike. None se Serge arangije aramugimba na Jonathan amaze kumuvura ijisho, natwe twarigishije ngira ngo urabizi, hari ibyo nanjye ubwanjye namwigishije. Komeza Jonathan. niko yego ariko nduzi igiye kubakoraho cya gitabo batari bakirangiza, aho ntibaza kugihagarika. rero bavuga ngo ikoranabuhanga rizabafasha, reka tubereke ko natwe turibafashemo. None aravuga ati nagiye kuri radiyo ndigishijwe na Theogene, niba mpamagaye njyaho nitira n'inzira yampaye gukoresha irananira. Yego ati igenda inyobera. Yego arangije asibanganya amateka y'uko Theogene yatangiye radiyo, yego y'uko yamuzanye, y'uko yamushyize kuri radiyo. Yego rwose arabisibanganya rwose, arabisibanganya ntawe ushobora kubibona. N'ibiganiro Theogene yakoze n'ibi ngibi yakoranye nawe arabisiba. Yego ni uko gusa ikintu cyitwa ikoranabuhanga ku mugani wabo kitoroshye, kandi si wonyine barize. urumva yarangije kujya mu gitabo. ari mu gitabo tuzabimufashamo cyane, twabisobanuye, ubwo nabo bari mu gitabo. ati icyo nshishikaje ikintu cyari kinshishikaje ni ukurwanya ikinyoma. Jonathan hari ukimurusha uhereye ku mateka ya radiyo itahuka, nk'uko tumaze akanya tubyerekana, kandi ibinyoma bye ni byinshi cyane ntituzahwema kubyerekana. Nakomeza kubeshya natwisubiraho. nuko Jonathan ariko ngo barashaka kuzana umuco wo gushyira ku karubanda ngo abarangwa no kubeshya, kugambana, ngo kuba ibigwari, ngo n'izindi ngeso mbi. Yego noneho se twongeraho n'abicanyi n'abajura. Yego batinya kuvuga kubera ko babafite muri RNC. banatuma Serge kubeshya yuko batagiye gusenya inkambi z'abahutu muri Kongo bakanabica bikomeye. Akabyemera akanabivuga. Cyangwa se bakavuga ngo nta responsibility, ngo nta personal responsibility bari bafite, ngo cyangwa command responsibility, nkaho umujenerali ashobora kuba imbwa y'umuntu, nka kuwa kundi nyine umugore wa Mao Tse-tung muri za 76 yagiye kuburana bamutaye mu mvuto nyine kuko yarakoze amahano menshi cyane, aho umugabo we apfiriye. Noneho bamubaza amabi yakoze, ati rwose ati nari imbwa ya Mao, ati wo yambwira kuruma naramurumaga sigewe. Kayumba Nyamwasa rero ntuzongere kuburana ibintu nk'ibyo ngibyo, kandi uvuga ko wize. Iba Theogene ataravuze ko mwahuriye i Makerere kujya ngira ngo diploma yibye. Jonathan komeza. Ikindi cya kabiri no kuba azi neza ko abanyarwanda bazi ukuri. Yego ntabwo rero ushobora kubeshya. N'ibi ngibi yaya marimanganya bazanye kuvuga ngo bagiye gukora igitabo cy'imbwa, iki gitabo cy'imbwa bazakiyandikamo, kuko ubwo bwabo tuzabugaragaza, tugaragaza ibi bikorwa byose dushingiye ku bavuze biranga abo bazandika muri kiriya gitabo. Arabyujuje. Nibyo tumaze iminsi tuvuga, nka kuriya ba Theogene Rutayomba babeshyaga ko batakoze itsembatsemba, kandi twarabyerekanye ejo twabisubiyemo twerekana yuko biciraga abahutu kubamara muri kariya karere. Wabonye ko bazana na mudamu witwa Mukankusi mwe wahoze ngo ari ambasaderi, ngo kuvuga ngo Kayumba ngo afite yuma ngo afite Jonathan afite yuma nk'iyimpyisi. Joseph, umuntu w'umujenosideri agira yuma gute? Ngo si n'igisambo, ni igisambo gikomeye cyane, ngira ngo urabizi, natwe ubwacu yatwibye. Abanavuga ibyo byose bajya bibuka ko ibyo ari ubufatanyacyaha, kujya ku karubanda, kujya kweza umuntu. Abo nabo bazandikwa mu gitabo niko rwose.
uregwa ibyaha nka biriya biremereye yego y'itsembabwoko yego ukajya hariya ugatinyuka wowe kumweza nta handi hantu muzi ntaho mwabanye muri ako kazi ntimwari kumwe, ubwo se icyo utashinzwe nk'umufatanyacyaha ni iki? bikomeye ugomba no kwandika mu gitabo. Urumva rero ko icyo gitabo cyo sinzi niba bazanagikomeza kuko twaberetse ko ari bo bakwiye kwiyandikisha bwa mbere. barutwa na Rucagu yakorewe iyitwa Rubozo, yarahahamuwe. Wagukorera ibintu bakoreye Rucagu nawe ibyo akora wabikora uri muri kiriya gihugu, uri iruhande rwa Kagame. Ariko Kayumba birimo ari kujya wumva Jean Paul bageze gukora ikiganiro bavuga ngo Kayumba niwe watumye ngo Kagame atica Rucagu, ngo amubwira ko amutandukanye nabo bari kumwe ko bazamukoresha ngo nk'umuteruzi w'ibindi bazamukoresha mu kugarura abanyaruhengeri. Urabyibuka neza icyo kiganiro ko bakigoye ngo Kayumba niwe wakirije Rucagu kenshi cyane rwose, nimbona akanya nzakizana. Ntashobora kuvuga abari kumwe na Rucagu bagize iki? Ikigaragaza ko Kayumba yakoranaga na Kagame hafi mu bantu bagomba gupfa rwose, n'abatagomba gupfa cyane cyane, yari inkoramutima. Ibyo ngibyo ni Scott we Jean Paul na Dick Nyarwaya banabivuze kuri radiyo Itahuka, yego bavuga ko Kayumba ariwe wakijije Rucagu, kubera ko bari yateganyaga mbega kumugira umuteruzi w'ibibindi. Yego urabona ko ibyayica Rubozo bamukoreye ryo gukaraga ubugabo bwe n'inkota, yahahamutse agenda inyuma ya Kagame akoma mu mashyi nta n'indirimbo irimo, yambara Kagame umubiri wose, biriya nihahamuka. n'abari bateruzi b'ibindi ubanza bashaka kumera nka Rucagu, uretse ko batazageza aho ngaho. Kayumba ntawe mu by'ukuri, ariko ubundi nabo bazagombye kugenda bakoma mu mashyi. Bahizemo baraho barishe. Nawe wabonye abantu b'abayobozi ba organization umwaka ushira bari mu buyobozi, ntacyo bavuga, nta murongo bagira, bari aho gusa baracecetse. Kubera iki? Kubera ko bubakiye ku kinyoma, basenya ihuriro twari twarubatse, bararishimuta. Kayumba arababeshya, arabakoresha, nabo bibwira ngo baramukoresha, none baraho baraheneranye. Niko bimeze. Rero nayahe ko Imana yagize neza, yatumye dutandukana. Ibintu byose twari twareretse Kayumba, twari twaramuhaye kuvuga by'imibereho y'ubuzima bwo muri DMI n'ihanurwa ry'indege, akabitinya ahubwo agaca inyuma kutugambanira no gushaka uburyo yakwigarurira ihuriro twubatse, akabona abateruzi b'ibindi bamufasha bakabigeraho, yibwira ko wenda hari icyo bizamufasha, ababeshya ngo agiye kubacyura, agiye kubakorera ibikorwa byaramunaniye. Araho ni abanyabinyoma, araho nabo bakanuye amaso, anibeshya ko kubera ko twamenyere kuvunika n'ubundi twemeye tukavunika tukongera tugashinga irindi shyaka, kandi rikaba rifite umurongo ugaragara. Ukuri twagombaga kuvuga niko tugomba gushyira hanze. Ni nayo mpamvu tudaterwa ipfunwe no kugira uwo ari we wese kwamagana dushingiye ku bikorwa by'ibinyoma, ku bikorwa by'ubugizi bwa nabi, ku bikorwa by'ubusahuzi. Ibi ntabwo duterwa isoni no kubivuga, no kubikora, no kubyerekana. Tuzabyereka Abanyarwanda bo bazihitiremo. Ikintu gitangaje gusa nuko ugira utyo ukabona ahagurukije nk'abo bateruzi b'ibindi be bandi b'impande, cyangwa se abakozi be ba DMI, mu gutukana no gusebanya, aho kugira ngo bavuge bati ibintu muvuga murabeshya, ntabwo ari byo. Kuvuga ko Kayumba yayoboye DMI, murabeshya, ntigeze ayiyobora. Kuvuga ko yisha abantu, murabeshya, yakije se Bushumba, yica abapadiri n'abasenyeri n'abarimu.
ngo bagende bavuga bati byibuze aha n'aha murabeshya. Aho urabona aho Serge yagerageje kwitakuma avuga ko Kayumba atagiye muri Kongo, ko Kayumba atari umujura, kandi azi neza ko ababanye nabo ababaye abasirikare ibyo bikorwa byose babizi, bazi. Uhereye no kuri kiriya gitabo cya Ruzibiza, ni igitabo yanditse kera, ni umuntu wabaye mu nzego zo hejuru wari kwa Kagame, ibyakorwaga byose arabizi. Ugatinyuka ukajya hariya ku karubanda ukavuga ngo umuntu ntigeze ari umujura, ntigeze arwana muri Kongo, ntigeze yica abantu. Mbe Jonathan, reka nshyireho aka clip ka nyuma aho Kayumba Nyamwasa nawe amaze kubyimba yavuze ko ngo iyo tutahava ngo tutatandukana tutitandukanya nawe ngo abantu nkatwe ngo agomba kudushakira soft landing mu byacu, mu byo twahanze, mu byo twakoreye, mu byo twavunikiye. Reka wumve rwose ko umuteruzi w'ibindi condo yagiye kuri radiyo akavuga ngo kuri radiyo BBC, yego, akavuga ngo Kayumba nta mwanya yagiraga, ntabwo yari mu buyobozi. Yego, ibyo urabyibuka Joseph? Urabyibuka neza? Ndabyibuka neza cyane. Kayumba yarangiza akavuga ngo yari budushakire ngo iyo twitonda. Yego, ngo yari budushakire soft landing. reka twumve ako kanyaro Jonathan katafite aho gashingiye. Kandi amatora ni kimwe muri ibyo, kuko amatora afashe ikintu kimwe gikomeye cyitwa organizational capture kugira ngo kitabaho. Ugasanga noneho ishyaka ryabaye iry'umuntu, none ugasanga abandi ari abantu bakurikira gusa kandi badafite uburenganzira mu guhindura abayobozi. Ibi rero tubikora dushaka kugira ngo dutandukanye n'ishyaka rya FPR twavuyemo, kuko bo bagira umuyobozi umwe kuva hafi muri za 90 kugeza n'ubu ngubu ntibarigera bahindura. Ibyo rero bikugaragariza iki? Bikugaragariza organizational capture twebwe tudashaka muri RNC. Dushaka ko abayobozi bayobora bagasimbura bagaha abandi. Ari niyo mpamvu twashyizeho za manda. Ibyo ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo umuyobozi azayobore nageze igihe noneho aruhuke, tumuhe soft landing, nk'uko yenda tukiri ubu ngubu hanze turi no mu gihugu twakamugize akajya mu zabukuru, noneho agakomeza akaba umuyobozi yenda akajya muri biro politiki. Nibyo twifuza, nibyo twifuriza abayobozi bacu, nabyo twifuriza n'abayobozi bacu abari bacyuye igihe ko bashobora kureka noneho hakitoza abandi, barangiza kwitoza noneho tugakomeza urugendo twihaye. Ariko ibyo ngira ngo mwarabyumvise, ibyo ntabwo byakunze. Ariko niba ntarajya no muri ibyo ngibyo, hari ibintu bimwe. Jonathan, rero Kayumba Nyamwasa uramwumvise ukuntu nyine nawe yamaze kubyimba mu byo Theogene Rudasingwa natwe twakoreye, none akavuga ko ngo yashobora kudushakira soft landing. Ari nkande harya Jonathan, igitangaje ari General Kayumba Nyamwasa ngo ari n'akandi gatsiko k'abasirikare b'abatutsi bahoze muri FPRDMI, aho bose batanya baza kurwanira hano mu Burayi barwana natwe abasivile, kandi dukorera ibyo twahanze tunazi tunabarusha. Mu mwanya wo kwegera u Rwanda ahubwo ngo wenda babe bakoresha n'ubundi buryo bwa gisirikare bwo kujya gukora ibyo bashaka, niba ariho bumva nyine bashoboye baturusha, bakaza kurwanira ibyo twashinze, ibyo twavunikiye. Urumva rero ngo soft landing bamenyere kwiba Jonathan, bamenyere kwiba kinyoma gikomeye. Yego, no kuba yirengagiza amategeko yacu yatugengaga. Yego, bwayo aravuga ngo abayobozi bari bacyuye igihe. Abayobozi bari bacyuye igihe ni bande? Ni bande? Ni Theogene na Musonera na Ngarambe na Gahima. Ninde? Ni bande? Baranabeshya, babeshishije amatora. Sati. Yego. Yari wibuke ko yari yemewe manda ebyiri. Ariko unibuke yuko ari muntu wagiye ateza akavuyo mu Bubiligi, niwe wateje akavuyo ashaka kuzana micumbiro ku mbaraga mbere twari twaramunaniye mu bandi. Uranibuka Joseph ko muri ibi bintu twitaga ko ari amatora ubundi
byari compromise kugira ngo turinganize hagati yacu nk'uko amoko yacu ari. Jonathan reka aravugwa ntashira, reka mu kujya gusoza reka ndakure kufate ijambo rya nyuma ryo gusoza. nagira ngo utari warareka ngo njye mu gusoza. Yego wajye wumva icyo kinyoma cya Kayumba. Yego yahabwaga nandi ubushobozi bwo kumva ko agomba guha abantu soft landing. Ese ubwo buyobozi ko abo bacono n'abanayigize iki n'abahakizimana bose bari baburimo, ubu kuki bo batabakuyemo noneho bakaba ari bo yashyizemo? Ariko Jonathan abo ngabo baramutinya, iyo bamubonye nyine bifata nk'abateruzi b'ibindi ko bagomba kwifata imbere y'umuntu. Ko nandi rero ko yarakuriye amatora ni twe twenyine atavugiragamo, tubisubiremo. Ntiyashobora kukuvugiramo, ntiyashobora kumvugiramo, ntiyashobora kuvugira muri uribuka n'ibintu n'amanyanga yigeze gukorana bacondo tukabyanga, none twanabyanga akaza akatubwira ati rwose turi batatu ige nawe ati nimunshakire way out. Urabyibuka Jonathan? Ibyo byose ndabyibuka. Ya statut bagenderaho mu by'ukuri y'amanyanga, kuko ntabwo ariyo bagombye kubagendeho, bagomba kugenda kuri statut nshya nk'uko byagaragaraga, nk'umugenzi mukuru w'ihuriro, kandi bari barashyizeho inzego ziyubaka irayirangiza. Yego ibyo byose amanyanga yabo, amahano, kandi ibyo ari byose bazagaragara Jonathan. Noneho rero hari umugabo witwa Sankara, Thomas Sankara, uramuzi, mwaratabaranye hariya ku rugamba, nawe njya mbona avuga ati uri nkirira hato nyine mwese mwakize amacumu ya DMI y'abakayumba bo. Niyo wagize ati ese Lieutenant General Kayumba Nyamwasa ntiyabamerewe nabi, ahubwo ari ukeneye gutabarwa n'abanyarwanda kurusha uko yabatabara. Nakandiko yanditse kuri mu kwezi kwa kabiri tariki ya 6 umwaka wa 2016, hashize umwaka umwe rero n'amezi 3. Thomas Sankara rero Habyarimana akomeza agira ati numvise ikiganiro cyiza umunyamakuru Serge Ndayizeye wa Radio Itahuka yagiranye n'umunyapolitike Padiri Nahimana Thomas w'ishyaka Ishema. Reka nzimye ino telefone Jonathan inkoroga. Ati numvise ikiganiro cyiza umunyamakuru Serge Ndayizeye wa Radio Itahuka yagiranye n'umunyapolitike Padiri Nahimana Thomas w'ishyaka Ishema, numva ari byiza ko batumira n'abandi umwe tukamwihugikana nk'uko bihugikanye Padiri, dore ko Rusesabagina yari yagiye atazagaruka. Ati numvise ari byiza dore ko no gutukana bitabuzemo, kandi Padiri nawe yasubije neza kandi adatukanye. Nabonye ari ibiganiro byiza muri demokarasi muri Kenya, ho mbona hakubitana n'amakofi iyo bibaye ngombwa muri parliament. Ati Padiri rero twaramwumvise, n'abandi bazabatuzanire tubumve ibibazo byacu dushaka babihitishe byose. Ku giti cyanjye muri RNC nshaka General Kayumba Nyamwasa, kubera ko nta uzi ubushobozi afite uretse ibyo bamuvugira. Urumva uko avuga, ku giti cyanjye muri RNC nshaka General Kayumba Nyamwasa, kubera ko nta uzi ubushobozi afite uretse ibyo bamuvugira. Ni umujenerali uri protected muri Afurika y'Epfo, kandi protection mu gisirikare bisobanuye mabuso. Nanjye ubwo nari kami babwiraga abantu ko ndi muri protection, ngo abahutu batazanyica, kandi narasigaye jyenyine mu muryango. Ibyo General Kayumba arabizi, kuko icyo gihe yari umugaba w'ingabo. None nk'uwo mujenerali ibihugu bishobora kwiyungiraho, cyangwa ukajya ukumva ngo yirashe cyangwa yiyahuye, muri entre parenthèses ati ibyo ni ibintu bibaho muri protection. Atafite iki uwo mujenerali afite iki? Ese ntiyabamerewe nabi, ahubwo ari ukeneye gutabarwa n'abanyarwanda kurusha uko yabatabara? Icyo nsaba uwo ni Thomas Sankara Habyarimana ukomeje, tugiye kurangiza. Ati icyo nsaba ni uko bamuzana tukamubaza akatwisubiriza,
agakura abantu mu rujijo bakamenya neza niba koko hari icyo ashoboye cyangwa hari icyo abanyarwanda twebwe twamumarira. Hari situwasiyo arimo we hari situwasiyo we atakwikuramo kandi abanyarwanda bashobora kuyimukuramo akabona wenda kuba ingirakamaro. Igitumye nsaba Kayumba ni uko ari we ukora diferanse hagati ya RNC n'andi mashyaka, kandi agize ikibazo nticyaba kibaye icya RNC yonyine, kuko pozisiyo yose yaba ihahombeye. None mwebwe basomye murabibona gute? Habyarimana Thomas Sankara arangije aha ngaha kidiplomate, ubundi yari yabivuze Jonathan ati ari Kayumba, nsubire kuri titre iri rwose yumvika, atese General Kayumba Nyamwasa ntiyaba amerewe nabi, ahubwo ari we ukeneye gutabarwa n'abanyarwanda kurusha uko yabatabara. Nagira ngo rero usoze Jonathan. Na iminota turangiranye dusoze. Kayumba ni umunyarwanda kandi nawe nace bugufi avuga ukuri, nawe ubundi kumutabara nawe tuzamutabara tudashingiye ku byaha bye. Ibyaha bye yazabibazwa n'inkiko, ariko kumutabara byo twamutabara. Ikindi ni uko abanyarwanda bakwiye kumva ko ukuri guca mu ziko ntigushye, kandi ukuri nubwo kwagiye kubabaza ariko kugeza aho kukavura. Reka dusoze ikiganiro rero.